Komera cyane rero, ngo iminsi myinshi cyane, ariko wagira mana yanjye, wabaye cyiza cyane. Wagira. Aguze- nani mana yanjye, wambaye neza ariko. Ariko mwa ibure cyangwa ufite ibiro byinshi, vaho vaho vaho, nta nakugezayo, ufite ibiro byinshi, iyoroshe. Ugiye kurwa ariko utware neza. Ngiye kureba baba babies. Baba baby. Bana shana. Bitaka ni kaza sayizi. Utaza kuyoba ukabona ari keza, urumva, ugahita uhindura. None se unjye na Sibyo? ubona gwaje atari urwuki mwana. Wawe ni iki ujya nayarusha? Ariko ngaho ndebera, ngaho ndebera. Gayo ntari. Ariko se ari kugira. Wajya urazikaho n'akarere konyine. Konyine ugira ushiraho n'akarere. Kagire nk'abagore kuki urangikora oya nawe. Ese umuntu umwe yicaga gutya? Kandagira he aha. Ese kukandagiye mu munyururu biraza kugenda? None wenda kandagira. Kandagira. Ubu ntabihari. Kandagira. Oy, ngaho ndebe. Kandi Cyangwa ndagenda ameze gutya uranshobora. Kandi nagukura ku mwumbati gwanjye. Ubwo mwumbati si nyine ko wumva ari umwumbati igare. Rwaramvunye, rwaramvunye, rwaramvunye. Tugende aho nyine ngende. Ugende winenetse nk'ikimara. Ubwo iki kamara nyoko wa kicucu we. Ariko iki kimara. Sawa bari gutinda bajya tugende. Yakungwisha mwanya. Oya. Twara neza. Nakura. Twara neza witonze. Muze muhure ku igare mwabicucu, mubanguke, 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 mwankuraho. Ariko aba basheri bazatugeza hehe mwa? Ariko sibyo Aba bari basheri Sibyo none bari simukuranterura. Amaye. Sheri wanjye ari he? Ari he? Ngikureho. Sawa. Ariko mana yanjye. Ubwo utangiye kunanizanya, nibyo narinzanye ndabisubizayo. Bari karate, bari ku imodoka yacu nakindege. Bayita indege international boy. Igira ingofati wawe. Ntabwo se wagiye ujyana gake? Twagiye ko mwana we wazuranye nanakomabera nanakomabera nganyumvira wumvise wawe yanze kuguhabera nawe. Ariko Nureba abandi nuko bana, nuko nuko. nureba abandi bana. Ariko mana yanjye, uri kijeni rwose. Nureba Ariko abandi mana bana. yanjye, komera cyane rero, ngo iminsi myinshi cyane, ariko Wagira. mana yanjye, wabaye cyiza cyane. Wagira. Aguze- nani mana yanjye, wambaye neza ariko. Ariko mwa uretse uri kundisha umubi uretse. Ariko iki Wagira. gisaza. Wagira ni ukuri, babarira wumva umutima ugukunda. Ndabizi se nanjye ndagenda bari kwiga. Yagiye wamubonye si keza. Nabibonye da. Reba ari guseka neza. Ariko nyine nawe uburekeye da. Burekeye gakeye, burekeye gakeye. None. Tumaze tuganire. Reka ibyanjye mbirangije. Nanjye kubikuza birazamo. Ngira vuba nyine uba ugiye unsigiriye iyi modoka yacu ndayiza. Ah, oya da. Ndatwaraho icyuki cyaje. Umva nyine. Ushaka gukora agahiti. Ariko mana yanjye. Suzi ko gira gutya ariko we. Ako we. Gutyo. Ntacyo, reka ngende mujyanye. Wawe bumushaka bundi weho bayo hano nkubwire bundi ni ugutembera. Ibintu wari ukuzunzaniye. Ibintu nkuzaniye rero, uzi gutwara imodoka ngo ntakiri he cya cyana nicyo kiyijanye. Niyo nari nakibikije nyine, nari ngiye kuguha imodoka. Urumva? None bigenze gute? Nubwo wangaga no kumbobera rwose, kandi nawe usa nk'amaneke, urumva, ariko vayo hano nkubwire. Ntabwo wagira. Ariko kujya mugiraga ibibazo abandi nawe kugize abantu bavuga ari oya yicara neza. Nuretse ko iri kumirika. Kanze turebe karagenda hica. Ufate ufate nge ntabwo nkakuvuna. Nuretse n'indi. Ufate neza. Itonde. Nuretse kandi kuri guhirima we. Itonde, yicaraho gute? Ko kiri kunyica ewe guca naribi ngambwira rata. None se iyi niyo modoka waruzanye? Yego rata, imodoka hano se hari imodoka ihaciye? Nose si umbwiye ko waruzaniye iyi modoka? Ajya nari mbivuze kuzana imodoka. Bivuze nyine. Kuzana imodoka nyine. Twari tuvuye gupakira imodoka, oya, nako imodoka twayisize hariya hirya. Ihe? Ii, hariya hirya nyine. Ndi kukubwira kiriya cyana cyari cyanjaniye igiti, oh, nako ko ntacyo. Ii, niyo mpamvu. Nanjye sino nayijanye gute? Nyine cyari cyayibitse, nyikuyemo mu modoka. Urumva, kubera ko hari haruguru hazamutse, imodoka yacu ikaba itagendaga mu byondo, sibyo? Twari twagize twayisize hariya, dufata iyi ngiyi. None se imodoka itagendaga mu byondo imwe? Nyine kubera ukuntu iba isa neza, urabona kugizana murebe ibyondo muri iki cyaro cy'iwanyu, nk'abanyamujyi nkatwe ntabwo byahura. Ubwo twari kongera tukayoza. Wehoze ubu sikuresha n'ivisi ryo mu ipine, uri kubona wayoza. Ah, ko nawe- Wajyana ko uri muremure, sibyo? Nk'igiti cyo mu gitari. Ariko hari akantu ngenda kwibaza: buriya nta no kuba wama n'agakisi? Yawe urubisheri wanjye nyabaki, urubisheri wanjye nyabaki, abandi banabonaga bari kugira ngo nka guca. Uza agakisi ni ibi? Mwe uri umusheri nyabaki. Ibyo bintu ntabyo. Ntabyo? None se ubwo ushatse kumbwira ko None se uri kunzana mu bintu ntazi njye umuntu? None se agakizi, teka nkwereke. Ntege si. Teka nkwereke ukuntu bagakoraga. Ni agakisi gasobanuye? Agakisi. Agakisi? Ii. Ntabyo nzi ibyo bintu. Ajya agakisi, agakesi ni igikesi, ni agakisi, siko babivugaga ra? Agakima. Ii. Agakima. Bagatega nka gutya akubizi. Sinzi ko ari igisimba cyitwa agakimara. Iya, ni agakisi. Kuki utari wanyibukije kandi ubizi? Ntabyo narinzi, ntabyo nzi. Nuko rero gera vuba. Ngere vuba? Singere vuba, umuntu akoraga ibyo atazi. Ntabwo ubizi? Reka ibyo Cyo bintu mvira ntabwo nabikora. Mvira kwiga nimba ntabyo uzi rero. Iveho se ubundi. Mvira- Iyo modoka wari wambwiye. Komeza nicare nkubwire nyine nguhera ko nanjye. Nicare siko nanjye ko wavuze Kanze wayitanga. nshake ko nakiri ko nake aha ngiyi ndayibonye. Iri he? Do ni iki ngiyi iki. Urazi ko nta kihagibaga imaze guca. None izi wanyu zibaga, oya, nako izi modoka ni uku nguku zibaga zimeze. Ariko burya abasirimu muturusha byinshi. None se ibi nari mbizi? Ubundi se uramenya kuyitwara? Njye ndi kubona ari urufunguzo rusanzwe. Kuyitwa urufunguzo? Kanze nkwereke ubundi, reka nkugeze ku modoka, ugeze ku modoka. Wanjye. Kanze mfasha turikate. None turareka tugicaye? Fasha. None turareka tumaze kujya? Itonde, itonde, turikate. Ariko kuki wihutaga mu mutwe nk'igiporomoka? Wakitonda ubundi. Oh, ariko ubundi sirinagenda gucara. Ntuzi Si guca. guca twarijeho, guca twarijeho. Icara. Icara amahembe gari he hano? Yaga. Nose urabutwaye? Icara tugende. Aha, tukanicara. Icara tugende, nukuri icara. None icara gute? None se kutangiye kumpirika kandi? Yesu we, ndi kubona ritera uriya mwana yasize arifunze. Yarifunze? Ii, ntabwo riri kugenda. Asigare najya bararifunga. Turivaho, yasize arifunze uriya mwana, ariko yasize arifunze. Ugezeyo icara aha ngaha. Aha siho ndahicara? None batwaraga he? None weho wahicara? Aha. Aha ngaha. Ko ntaribiho nyine, kwa wicara hano kubera yarifunze, ntabwo wemerewe kukandagira hano guca. Icara aha, genda gira guca guca nyine nk'umwamikazi. Ii. Nta kibazo. Ii. Ako ugenda uri kumutubiza, cyangwa ufite ibiro byinshi. Vaho, vaho, vaho mwana, nakugezayo. Turagera gute? Ufite ibiro byinshi, iyoroshe. Nta biro mfite ariko. Yoroshe. Umuntu nkanjye afite ibiro byinshi bivuye? None si bo bakuramo inkweto, nizo ziri None se kukuremera. inkweto nizo ziragira? Kuramo inkweto ariko. Mwana yanjye, ntabwo nakuramo inkweto nanone da. Bo, abashyari b'iyi minsi. None se urabona, reba imvura yaguye. Kuramo inkweto. Genda kuramo inkweto. Okay, ngo tugende, turi kugenda n'amaguru nabi. Nta tugende, nta kibazo. Ariko ugenda uri kumaga kisi ku kibuno. Ikibuno si bifata ahagaze. Aha none kwambwiye ko ntabyo uzi, ubimenye gute kuba agatanga Uri kubimbwira. kumata agatanga? Ese wowe uri kubimbwira? Ntabyo. Nyine bimenye kame ku kibuno, nta bindi. Ntabyo nzi, ntabwo nzi kubaza. Ntabyo uzi? Ntabyo nzi. Ubundi ibuhagaze ahangaha, urumva ndaje ngiye kuri parika hariya, mpite nzana imodoka yitware uyijyanire. Ntahihuye. Buhagaze aho ngaho ntuti oya nako n'ugenda. Nyine ubanguke. Guti.